Hello, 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 hello. Bafana ba Diane Beauty, ndabasuhuje, ndagarutse mu mahurizo yacu y'ibibazo byandyaga. Aha, God is good. Imana ni nziza erega. Urabizi ko rero tugomba kwambaza mbere ya byose, ubundi ibindi bigakomeza. Siko mubyumva rata? Njyewe niko mbyumva, njyewe niko mbyumva. So rero ngarutse kubabaza ibindi bibazo. Muri ready kunsubiza muri comment? Ntabwo umva byandyaga. Noneho muri iyi minsi maje n'ababaza, byandyaga ibibazo kugira ngo mbabaze, ariko noneho uyu munsi ndaje twongere dusubire muri bya bibazo byacu, mubisubize muri comment. Nzagaruka nzanye n'ibindi bisubizo gutyo gutyo gutyo. Ndahire ko mumaje kubimenya. Noneho nizere ko nimbabaza muri butsinde, noneho muri butsinde, nkaza mvuga ati n'ubundi mwabisubije, ntanga ibisubizo, ababisubije bakabona ko babisubije. Yego, noneho ngarutse kubabaza. Dutangire, reka dutangire ku kibazo cya mbere. Ibi bibazo mbibutse ko ari iby'amahurizo. Yego, ni iby'amahurizo, kandi nizere ko mukunda namwe amahurizo. Sinzi impamvu nkunda nanjye ibibazo, nkunda ibibazo by'amahurizo cyane, kuko bituma ntekereza neza, bituma ndushaho kugenda ntekereza utuntu n'utundi gutyo gutyo gutyo. So rero tugiye guhera ku kibazo cya mbere ngiye kubabaza. Ngiye kubabaza ikibazo cya mbere, kiragira kiti: ni iki kigira hejuru ariko ntigihanuke? Guys, muri kunyumva? Ni iki kigira hejuru ariko ntigihanuke? Ubwo ni iki? Ni iki kigira hejuru ntigihanuke? Ikibazo cya mbere kiragira kiti: ni iki kigira hejuru ntigihanuke? Muransubiza muri comment, murabizi, mumaze kubimenyera. Ikibazo cya kabiri kiragira kiti: iyo ndi muto mba ndi muremure, ariko nakura nkaba mugufi. Ese ubwo ndi iki? Iyo ndi muto mba ndi muremure, ariko nakura nkaba mugufi. Ubwo ndi iki? Iyo ndi muto mba ndi muremure, ariko nakura nkaba mugufi. Ubwo ndi iki? Nizere ko aka kantu muri agatsinda pe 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 pe. Nizere ko muri agatsinda, ni ukuri pe. Reka mbabaze ikindi kibazo cya gatatu. Ubwo si icya gatatu tugiyeho ra? Ni ukuhe kwezi k'umwaka kugira iminsi 28? Umunsi nabazaniye utubazo tworoshye. Ni ukuhe kwezi kugira iminsi 28? Ikibazo cya gatatu kiragira kiti: ni ukuhe kwezi kugira iminsi 28? Nizere ko utwo tubazo mbazaniye turoroshye. Mana yanjye! Ni ukuhe kwezi kugira iminsi 28? Ndekere ibyo cyangwa nkomeze? Reka mbabaze ikindi cya kane. Ni ikihe kintu kigira amaguru ariko ntikigende? Guys, ni iki? Ni ikihe kintu kigira amaguru ariko ntikigende? So rero murasubiza hasi. Mbabajije ibibazo bine byonyine. Ubutaha uko mugenda mubisubiza, nzagenda ngenda nuzuza bitanu, bitandatu gutyo, kuko ubutaha nari nababajije bitatu, uyu munsi nurijeho kimwe. Nizere ko murabisubiza neza. Guys, mugire vuba muri comment hasi ejo, ku buryo ejo cyangwa mu kanya, bitewe n'uburyo muraba mwanshyuhije muri gusubiza, ndaza ngahita nsubiza, mbibasubiriza vuba vuba. Nizere ko mumeze neza. Abagiye mu kazi, mugire akazi keza, Uwiteka bahaze kwifuza kwanyu. Uyu ni Diane Beauty. Subscribe, like, share ni inkunga zanyu zikomeye, kandi mukuri mwaba mukoze cyane.